wa kabiri z'ukwakira twabadukanye impambara dusakirana n'icyo gitera imatimba ndi umwe mu batabaye ku isonga tubwira aho baraye nyamuraso ubutaka bukatukura n'ubundi makuru y'intwari ndi kukuri ngirya rukubya ntambara dore ko ndwara itagira impumu nanjye yitwara bakagize impamba na burakaye guma nicaye matimba mpatinda imirambo marere yanze kuva kuri detante kanu yagiye ivandamo aho matimba natimburiye gatanu hari ntimba natebo batindi muzayibwirwa n'ingongoro ziriwe zitambira ku ntumbi ya Rwigema cyangwa imfizi y'ingisi yabonye aho zaniti kubita agatwenge ibwira ingore iti muranzike muserutiza imirambo yadusakira ingabo z'u Rwanda dukomeza umurego habaye iki mu ijoro ryo kuwa kane z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1990 turi kuwa kane tariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2018 imyaka ibaye 28 mu ijoro nk'iri ryo mwaka w'1990 mu mujyi wa Kigali n'inkengero zawo humvikaniye amasasu menshi mu gihe benshi batabikekaga bamwe bavuze ko ari ikinamico nyamara uyu kapiteni Sagahutu aravuga ko bagombye guturugamba mu Mutara bakaza kurinda umujyi wa Kigali ngo kuko byari bimaze kumenyekana ko inkotanyi zifite umugambi wo gufata ibigo bimwe nk'ibya gisirikare n'ibindi bikomeye nka Radio Rwanda cyangwa banki nkuru y'igihugu. Ibi ni nabyo General Major Aloys Ntimiragabo yanditse mu gitabo cye Le mal de la région des Grands Lacs de la guerre d'octobre 90 au génocide des réfugiés 96-2002. Bemeza ndetse ko hagiye hafatwa abantu babitse ibikoresho bijyanye n'intambara nk'uturadiyo walkie-talkie basanze mu biryogo i Kigali n'ibindi. Kapiteni Sagahutu yari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda rwa mbere 1994 abadukunze kwita ngo mu ngabo za Habyarimana. Yari afite ipeti rya Suriyetona muri 1990 akuriye Escadron de Reconnaissance. Uyu Kapiteni Sagahutu n'umwe mu batabaye ku isonga igihe inkotanyi ziteye u Rwanda zirangajwe imbere na Fred Rwigema hari kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwa 10 imyaka 28 irashize. Uyu Kapiteni Sagahutu na batayo ye bagiye mu bambere ku rugamba maze ku ya kabiri z'ukwezi kwa 10 bagaba igitero ku birindiro bya batayo ya Fred Rwigema ari nawo munsi uyu Fred Rwigema yapfuyeho ngo koko ibijya gucika bica amarenga ko nta cyiza cyagombaga kuva muri iyi ntambara tumaze imyaka 28. None se Fred Rwigema yabarishwe n'isasu rya Kapiteni Sagahutu nubwo abasirikare b'u Rwanda bateye batunguwe ngo mu kwezi kumwe inkotanyi bari bazisubije iyo zaturutse mu Bugande. None se byagenze gute kugira ngo noneho abasirikare b'u Rwanda bari bamaze kumenyera intambara iyi ntambara bayitsindwe? Kapiteni Sagahutu aravuga zimwe mu mpamvu. Ese Kapiteni Sagahutu wumvise ubaye ute igihe uteye igihugu cyawe umugongo? Kuri mwe mubaza niba nta ntwari zabonetse mu basirikare b'u Rwanda rwa mbere ya 1994 ingabo za Habyarimana, Kapiteni Sagahutu aragira ati iyo watsinzwe cyangwa iyo watsinzwe ntubona igihe cyo kuvuga intwari kandi aremeza ko igihe cyo kurata intwari kizagera. Nitwa Sagahutu. Iyo ntambara uvuga itera nari nkiri muto ni ukuvuga mu rwego rwa gisirikare. Byumvikana ko ndafite ukuri k'umwihariko kuri iyo ntambara ariko nyine nk'uko bivuze n'abayirwanye birwana yewe n'abankuriye uko twayirwanye twakoze ko bishoboye kose kugira ngo turangize inshingano twari dufite zo kurengera ishingiro ry'igihugu kandi batugaya mu tarizi ubundi twe mu gihe twarwanye imyaka kugira ngo bariya bateye ku itariki ya mbere y'ukwa 10 bashobore gufata ubutegetsi
nabwo bakamufata ari uko batuboheye amaboko inyuma badushyizeho ibyo bita embargo. Urumva ntabwo ari ubutwari twabuze, ntabwo ari twabuze, ahubwo twazize ibintu by'akagambane n'uruhurirane rw'ibintu byatumye tudashobora kurangiza neza uko inshingano twari dufite zo kurengera ubusugire bw'igihugu no kurinda umutekano w'abaturage. Sagahutu uvuze yuko warwanya intambara wari ukiri mutoya mu ifiti, icyo gihe wari liyetona? icyo gihe muri 1990 mu kwa 10 nari nkiri liyetona, ariko nategekaga ibyo bita escadron de reconnaissance bitandukanye na bya bindi byazanywe na propaganda ngo escadron ni umutwe w'ingabo ugiye ungana n'ibyo bita kompanyi mu bantu barwanira ku maguru, barwana bagenda n'amaguru. Twebwe twagendaga n'amamodoka, nibyo bita reconnaissance, twari turi muri bataillon de reconnaissance. Rero nategekaga imwe muri escadron za bataillon de reconnaissance, escadron ya mbere muri zo nkaba bifite ipeti rya liyetona. Icyo wavuze cy'ukuntu iyo ntambara yateye dusa uko twayibonye, ntabwo burya uri umusirikari warakinye wararahiye wiyemeje ibyara byose birimo n'uko mwaterwa mukarwana. Icyatunguranye n'uko nyine intambara aho yaturutse mu Buganda, mu by'ukuri mu gihugu cy'Ubuganda cyaduteye, ntabwo ari ukuvuga ngo ni abana b'u Rwanda barwanaga n'abana b'u Rwanda. Ni abasirikari b'u Rwanda bateye, bafite ibyangombwa by'u Rwanda, bafite amapeti y'Abaganda, bakora akazi mu ngabo z'u Rwanda. Ubwo rero urumva twatewe n'igihugu cy'Ubuganda. Umukuru wacyo amaze iminsi mikeya yemereye abanyarwanda ko nta gitero cyaturuka muri icyo gihugu. Ahubwo nyine icyo nakubwira wenda ni ibanga, ariko nta banga rikiriho mu bintu byahise. Ubwo imyitozo twakoraga ubundi mu gisirikari hari icyo bita remunigenerique, uko mwitegura nyine mwitegura umwanzi mukeka aho ashobora guturuka. Twe twumvaga ko cyane cyane mu myiteguro yacu ko umwanzi yashobora guturuka mu majyepfo nk'uko ibitero bindi byari byaragiye biza, murabizi by'inyenzi zo muri bya 60, 63, 67. Twumvaga ari ibitero bizaba bimeze gutyo biturutse mu majyepfo. Gutangara rero nuko byaturutse ahantu tutatekerezaga, ariko twebwe nka bataillon de reconnaissance ntabwo ashobora kudufungura, kuko twebwe ibyo dukora byose, ibyo twakoraga byose icyo gihe twabikoreraga kuri terrain, twari tuzi ahantu hose aho umwanzi ashobora guturuka. Niyo mpamvu nyine yamaze gutera mu masaha make twari tumaze gucakirana, kandi ibyo twamukoreye n'ubundi baracyagiruka. Narandikira kuri wowe ni bande bateye? ntabwo ari ibanga bateye. Bari bayobowe na General Rwigema. General Rwigema yari vice ministre de la défense, wungirije minisitiri w'ingabo mu Buganda. Afite amapeti y'Ubuganda, amapeti kuri General ni Umuganda, yari Umuganda. N'ubu ngubu abantu bose barabizi, uretse ababyirengagiza nkana. Navuze ko n'uwamusimbuye ari buriya Kagame, nawe yari umusirikari w'Ubuganda ufite imyanya ikomeye mu iperereza ryaho. Akaba intambara yarateye ari muri stage muri Amerika, yaroherejwe n'igihugu cy'Ubuganda. Ni ukuvuga rero ko abavuga ko twaba twaragize imigeri interne
ni akazi kabo ariko sibyo ni amakosa twatewe n'igihugu cy'amahanga twatewe n'igihugu cy'Ubugande ariko nyamara mu matangazo yatambutse rugikubita ntabwo abantu bumvise ko ari igihugu kiduteye abantu bumvise ko ari impunzi z'abanyarwanda ziteye igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo ndi umuhanga mu by'amategeko ariko impunzi ubundi impunzi ntabwo zitera igihugu ntabwo zitera igihugu zacu kandi impunzi aho zaba ziri hose ntabwo ziba zifite ubushobozi bwo gutera ziba zakuyeho imbunda ziba zakuyeho imyitozo yo kugira ngo zitere urumva nyine ikigaragara ni uruhare rw'igihugu izo mpunzi nubwo zifite impunzi aho zari ziri ubwo rero ntabwo ari impunzi zateye hateye igihugu zasubitsemo. Kapitene Sagahutu icyo gihe mu bagiye bwa mbere ku rugamba urimo kuko tubisoma mu nyandiko nyinshi zagiye zisohoka ugeze aho hari ngo batayo ya Rwigema ndetse benshi bakwitira ko batayo yawe yayo yaba yararashe Fred Rwigema uhageze wabonye iki aho ngaho aho Rwigema yari ari n'ingabo ze? ubwo twatwibutse uko twamenye ko intambara yateye nibyo ni uzi ko ndabizi wowe wari mukuru ariko hari ku wa mbere nibyo ku wa mbere rero twebwe twazindukaga mu myitozo yo kugorora ingingo noneho bigeze mu masaha y'ine tuzirangije twumva ko ibyo bintu byabaye ikagitumba urahazi ni kure y'i Kigali ariko si kure cyane kuri twebwe twagendaga n'amamodoka noneho ubwo bari tugiye ari mu masaha y'ine ariko twebwe ko twari tumenyeye byo kwitegura urugamba ako kanya twahise duhindura imyambaro noneho tujya mu mamodoka twitegura nyine kujya guhangana n'uwo muntu wari wateye kuri iyo tariki ya mbere y'ukwa cumi kuri iyo tariki ya mbere y'ukwa cumi saa cyenda nari ngeze igabiro niho hari umutwe w'ingabo z'u Rwanda zishinzwe kurinda umutara ikigo cy'igabiro hahandi ndahabona hari abasirikari bakeya nyine kuko n'ubundi abasirikari bacu b'u Rwanda twari bake kuko ntabwo politiki y'u Rwanda yari iyo kugira abasirikari pretorike ishyano byose aho ngaho hari harinzwe n'ikompanyi imwe kompanyi igizwe n'abantu batarenga 200 ubundi darodre normal ni abantu 120 ariko nyine ubwo haba harimo n'abateka n'abavura gutyo noneho umubare ukiyongeraho gake ariko ni kompanyi yari ihari mu mutara ubwo rero inshingano nari mfite icyo gihe kwari ukwihuta nkajya gufasha iyo kompanyi kureba uko byifashe kuko ibyo twita reconnaissance ni ukwihuta ukagera imbere y'uwo muhanganye ukareba uko angana ukareba icyo ashoboye noneho ugatanga raporo nibyo bita renseignement militaire noneho ubwo nyine nageze aho ngaho igabiro ubwo nagombaga kubonana n'abayobora iyo kompanyi icyo gihe twarabonanye mu masaha 9 nabo bari kwitegura nyine kuko ntibari bazi kundikashuma ubundi mu mutara hari harinzwe n'utugurupe bita detachement zirimo iyo ngiyo itagitumba ariko hari n'izindi zirimo uriya mutara urabona uko ungana noneho ubwo twumvikana ko tugomba kujya kureba ubwo detachement yabaga irimo abantu nk'abangana iki detachement yabaga irimo abasirikare nka 11 une section une section donc burya na adjudant chef Gasore abo yarakuriye ntabwo bagenza abasirikare 20 ni muri iyo ordre birakeya detachement irimo abantu bake noneho ubwo nyine sinzi niba mwaramenye neza uko byamugendekeye kandi yagize ngo
yagize ngo birya byacu bya politiki de bon voisinage byo kubana neza n'abaturanyi, agira ngo ni uko byari bisanzwe niko ari abantu bambutse nyine baje kumusuhuza n'iki cyose nk'uko byari bisanzwe bimera. Nabona byahindutse baba bararashe uko nakubwiraga nyine ngo twageze Gabiro tugomba kubonana n'abo ngabo bashinzwe kuharinda, tugomba gukomeza tukajya ku mupaka handi Kagitumba kugira ngo turebe uko byifashe. Ariko hagati urumva nageze Gabiro saa 9 mu masaa 9 ku buryo bisuganya ubwo mba ndi mu mamodoka ariko bisuganya baba bisuganya bitonze bitari kwihuse cyane ku buryo ijoro byaguye tugeze i Matimba. Matimba urabona ni kariya gasozi kari buryo bw'umuhanda umuntu afite ibumoso Nyabishonge. Ni agasozi kirengeye, urumva ni twafashe icyemezo cyo kuraraho, noneho tugategereza ko ibindi byakomeza mu gitondo. Ubwo muri iryo joro abayobozi b'ingabo baturutse i Kigali nabo baraje kugira ngo ibintu bisobanuke neza. Noneho ubwo ntabwo wagombaga kuyobora urugamba, ntabwo ari uwo nguwo wari usanzwe aho mu Mutara, haje undi wo kuruyobora. Ariko ubwo nyine nk'uko nakubwiye ko abareki abarukonesanse nibo bagenda imbere. Icyo gihe nyine mu gitondo cyaho bukeye ku itariki 2 abantu bamaze kwishyira mu mirongo, ubwo nagiye imbere ubwo, ariko byaratinze gake kuko twatangiye progression kwava tugana Kagitumba. Duturutse mu Matimba twatangiye saa 4. ubwo nyuma y'igihe gitoya nk'iminota 40 nibwo twari ducekiranye n'abo basirikari babiri. Urabona sinzi niba Kagitumba ufite isura yaho uko ameze ubu, ariko icyo gihe hari umuhanda muremure ligne droite ituruka ku kantu k'agasozi kameze nk'ibere kari à gauche de la route, kari ibumoso bw'umuhanda. Noneho wamara kugakata ukagenda tuduruwa kugera ku kiraro ari nk'ikilometero kigera. Aho ngaho rero niho twasanze inkotanyi. Noneho ubwo turazirasa, nazo ziraturasa, ariko kuko burya blende nyine ni blende niko bajya babivuga, ubwo twarazirashe cyane ariko noneho kuko ubwo nari mfite za blende nyirizina, mfite n'amajipi, nshyira za blende imbere kugira ngo amajipi akate. Noneho bampa uburenganzira bwo gusubira inyuma nyine kugira ngo ni kwihambara irwanwa kugira ngo twisuganye turebe ikiza gukurikira. Nuko byagenze rero. Reka ko njyewe ntacyo bimariye kugira ngo mbivuge, ariko abadashaka kubivuga nibo bireba. Ariko muri icyo gitero n'ibyo gucakirana by'aho ngaho kuri ako gasozi, bureba Kagitumba imbere yawe muri cya kibaya hari ibintu. Ubwo kuri ako gasozi nyine niho barwigema bari, kandi rero naho yaguye. Niba bavuga ko ariho yarasiwe n'abantu babo, ubwo birabareba si ibyanjye. Icyangombwa ni uko yagiye aho ngaho, kandi njyewe ntacyo bimariye kuko yari ateganya
azi ko ashobora gupfa cyangwa akaba muzima. Niko urugamba rumeze. waramwiboneye icyo gihe? Urumva ntabwo iyo uri kurwana ntushobora kumenya umuntu uwo ari we. ariko iyo wumva ibyaje kuvugwa nyuma n'aba bene byo badekiriva uko urugamba rwageze, yari mwabo ngabo bari ku gasozi hejuru, bari benshi, barabarutaga ubwinshi, banganaga ikigereranyo inkotanyi zitera zari nyinshi cyane. Inkotanyi zari nyinshi kweri, zari nyinshi ku buryo bugaragara. Nyine urenze ririya korosi wabonaga zuzuye muri cya kibaya, ndetse izindi ziri mu ntoki za Nyabwishongwezi. Urumva zari nyinshi pe. Mu gihe twebwe urebye igihugu cyose ntabwo twari tugeze ku 5,000. mwazibwirwaga benshi baturutse mwazibwirwaga n'iki? Inkotanyi? Yego. Inkotanyi urumva iyo uri ku rugamba ureba akenshi n'ibyo mwambara ntabwo biba bisa. Yego. N'ibyo mwambara ntabwo biba bisa. Bo bari bambaye bari bambaye imyenda y'abaganda, ibintu by'itashitashi bya kaki bidasa n'izo twambaraga twebwe. Noneho ariko n'imbunda bakoreshaga zari zitandukanye n'izacu cyane. Icyo gihe bakoreshaga karashinikovu, twebwe nta muri armée rwandaise nta zari zihari. Na nyuma yaho ko twagiye tumenya ko ducakiranye n'umwanzi, ni uko wumva ngo tubunda twaba turi kuturika, ukumva dufite urusaku karacteristique rutandukanye n'ubwizacu. ubwo muba muracakiranye, noneho mugezaho nk'uko babivugaga, muza gusubira inyuma kugira ngo mwongere mwiyoruganize. Ubwo nyine byabaye ngombwa ko dusubira inyuma kugira ngo abayobozi urugamba bafate ibyemezo. ubwo kuva aho ngaho twasubiye aho twaraye Matimba hejuru ku gasozi. Urumva izo nkotanyi nyine kubera ubwinshi zo zari zateye zikurikije umuhanda uriya mu makadamu, ariko izindi zanyuze hirya mu rutoki muri Nyabwishongwezi. Urumva ubwinshi bwazo zari zuzuye karya gace kose. Noneho ubwo rero tugeze Matimba, abayobozi b'ingabo bafashe icyemezo ko abantu bose basubira Gabiro. Abantu bose basubiye Gabiro, ari abo ngabo bari bavuye Kigali nijoro, ari natwe twari twaharaye, n'abandi bose baguma izindi za imite d'appui. Twese dusubirayo, tujya kwiriyoganiza i Gabiro. uzi ko icyo gihe umugaba w'ingabo wari we perezida wa repubulika atari ari mu gihugu. Ubwo rero nawe ibyo by'igitero yarabimenye, noneho ahubwo agomba kuba ari we wategetse ko abantu basubira i Kigali bakajya kurinda umujyi, kuko hari izindi formation nazo sinkubwira ngo ninjye nari nzizi, kuko nge iyo umuntu ari muto hari ibyo adashobora kumenya, ariko byari ngombwa ko tujya kurinda umujyi. Ibyo by'Igabiro tukazabigarukaho nyuma, ariko kuko inkotanyi zari zarashoboye gucengera kugera mu nkengero z'umujyi kugira ngo zibufate. Ubwo rero byabaye ngombwa ko abo bose ubwo Igabiro twaraharaye, no ku itariki 3 turahirirwa, noneho ku itariki 4 dusubira i Kigali. Twageze i Kigali ku mugoroba w'itariki. Mwese muraje cyangwa hari abasigaye kuri urwo rugamba nyine rwo ku mupaka rwo Kagitumba iyo za Muvumba? Ibyo byo ku mupaka burya ni ikibazo cya ibyo bita appréciation.
abari bayoboye ingabo nyine abayobozi bakuru batanze ibyo byo ku mupaka tuzabijyamo ikindi gihe ariko tukabanza tukarengera umujyi. Nta basigaye aho ngaho kuko ya kompanyi yo mu Mutara aho yari yashinzwe ibirindiro yari yatatanye yaje kuboneka nyuma cyane kuko yagiye n'amaguru kuva aho ngaho ku mupaka Nyabishongwezi kugera mu mujyi Ibyumba. ubwo muraje mugeze Kigali uvuze itariki ya 4 z'ukwa 10 rinyibutsa ko hari iyo tariki nayo itazibagirana mu mateka y'abantu bari batuye i Kigali ijoro ry'uwa 4 rikiri uwa 5 z'ukwa 10 habaye iki koko kumva wari uhari? abantu babivuga kenshi ariko burya biterwa n'inyungu baba babifitemo. Yewe nta nyungu nari mbifitemo, ndabikubwira uko nabibonye. Ikigaragara ni uko inkotanyi zari zihari. Inkotanyi zari zihari zifite umugambi wo kurasa amasasu nk'uko zagiye zibigenza mu Buganda zigafata ibigo bya gisirikare. Ariko rero kuko twari twahageze tuharinze ibyo ntabwo byabaye, kandi abasirikari b'u Rwanda ntabwo bari ibikange. Ubwo zararashe noneho zibona ntabwo zigeze ku mugambi wazo, noneho zicisha make, ariko zari zihari. Ngewe icyo gihe nari ndi muri ka Kigali, ariko nari byasanzwe muri ka Kigali, ariko ndakubwira ko Nyamirambo zarashe. Noneho ubwo no mu mujyi aho zari ziri ntabwo zari nyinshi, ariko zararashe, ariko zasangaga ahantu hose tuharinze, cyane cyane biriya ibyo bita réponse stratégique, hariya radiyo Rwanda, banki nationale, perezidansi ya repubulika, aho ngaho hari abasirikari bacu. Ubwo nyine zabuze aho zimenera, noneho ubwo zigomba kuba zarakoresheje ubundi buryo kugira ngo zongere zisubire iyo zaturutse. Ariko rero zari ziyefite zishaka gufata umujyi zikoresheje muri nayo mayeri yo kurasa, noneho abantu bakiruka zigafata ibigo. Nyine kuko iryo joro abari batuye mu mujyi wa Kigali twumvise amasasu, ndetse mu minsi yakurikiye tuza kumva ko bafashe ibyitso, bamwe bakavuga bati ni abasirikare b'u Rwanda. Abantu nta nubwo batinye kubyita ikinamico ngo ryaje kugira ngo hafatwe ibyitso. Urumva ababyise ikinamico birabareba, ariko rero ngewe ntabwo nabyita ikinamico kuko hari ibimenyetso bihari. Icyo gihe bari mu isaka rifuye zabaye. Nyuma yaho sinzi niba warabimenye, ariko hari aho bagiye basanga hari amaradiyo ya gisirikari, ubwo zakoraga iki. Noneho nka hariya imburabuturo abahakoze fuye bahasanze n'imbunda zihishe. Urumva ntabwo umuntu yavuga ngo byari ikinamico. Abanyarwanda, abasirikari b'u Rwanda nta interi bari bafite yo gukina ikinamico, kuko ubundi se ko twari dusanzwe tubana tutagira ikibazo, twari gukina ikinamico ngo kugira ngo tubone pretext yo gufata ibyitso. Ntabwo ari byo. Yewe ibyo nabonye ni uko nibyo ngibyo nkubwiye, inkotanyi zari zahageze ariko ntizabonye uburyo zikora zifata mbiri abantu kuko basanze turi bijira. Ubwo mwagumye i Kigali, ubwo mwaje kongera gusubira ku rugamba gute nyine aho rwari ruri? Ubwo ndumva yuko inkotanyi zo zakomeje zikaza ziza mu gihugu imbere, uretse izo nyine zari Kigali. Ubwo nyine izo zari Kigali nazo zigomba kuba zaraprofishe nyine akavuyo kari gahari, zikiyexfiltra icyo bakora exfiltration, bagasubira iyo bavuye. Kuko urabona nyine uko intambara ya Gerilla irwanwa, abantu baracengera bakiyoberanya, noneho bakajya bakora ibintu ku buryo bashobora kubikontorora. Ibyo ari byo byose basubiyeyo. Noneho twebwe ubwo twakomeje kwisuganya ku buryo ku itariki ya 7
urumva twari turi ku itariki ya 5 umunsi umwe bari gukora ibyo byafuye no kureba uko byagenze noneho ku itariki ya 7 twongeye gusubira y'Umutara ubwo ngewe najyanye na bataillon parakomando ariko hagati aho urabizi ko Zaire yohereje banza ari bataillon zo gutera inkunga ingabo z'u Rwanda izo ziraza bari abasirikari bien formé nge nari mbazi uko ngewe nize imbanzangungu rya gisirikari imbanzangungu zo muri base Zaire bari mu Kinshasa aba nari mbazi bo muri division spéciale présidentielle abo ngabo rero bari abasirikari beza bajyaga kurwana mu Mutara igabiro bagataha i Kigali ku buryo nyine urumva inkotanyi zari nyinshi nubwo waba wazirashe wazihashije ariko ntuguma aho ngaho ngo ucunge ibyo washoboye kugeraho ngo zarongeraga zikiyoruganiza nyine zigakomeza urebye imfashanyo yabo ntaho yagarukiye yarangiye aho de poisson noneho bageze aho batiga bafata mu modoka barataha ubwo rero urumva imishine nitwe twirwarije kugira ngo duhashe uwo mwanzi wari wateye u Rwanda nakubwiraga nyine ko ubwo Roseki itariki ya 7 we najyanye na bataillon para tunyura muri uriya muhanda wa Byumba tugenda tugana za Nyagatare tunyuze Nyagahanga ubwo twaraye Gatsibo harya hejuru ndaharuzi hejuru ya Ngarama niho twaraye Roseki ntabwo ari ukuharara twahageze byinshi cyane tudashobora gukomeza noneho ubwo mu gitondo cyaho Lowiki escadron yanjye n'abasirikari ba bataillon para dutangira progression tactique kugira ngo tugana mu Mutara tugana za Nyagatare uwo munsi nta mwanzi twahuye nawe kugera hafi ya Nyagatare kuri ya ranchi mbere yo kugera winjira muri Nyagatare ni ranchi yitwa Cyoyo niho twageze turahagarara dusaba amabwiriza i Kigali kuko twumvaga atari normal byashobora kuba ari umutego w'umwanzi urumva kugira ngo ukomeze wavansa nk'uri mu ntabire kandi umwanzi ari ahantu hose ubwo byaduteye impungenge noneho dusaba amabwiriza dusubira Ingarama urumva ariko ibyo ni bya tactique ntabwo nabona uko gusobanurira rimwe na rimwe uravansa noneho ugasubira inyuma kugira ngo ushobore kuhavansa uri decisive noneho ngo dusubira Ingarama ubwo bibaye ku itariki 9 ku itariki 9 nibwo chef d'état major adjoint yaje ubwo yari icyo gihe yari icyo gihe yari colonel Serubuga yazanye na komanda w'iyo sekiteri yitwa Nsabimana noneho ubwo adusobanurira nyine biri kuba ku rundi ruhande urumva twebwe twari turi kuri axe Ngarama Nyagatare ariko hagati aho kuri axe yindi Kagitumba y'umuhanda Makadami yengera Igabiro ntabwo byabanzaga byari byagoye kubera abo banyekongo nyine bazaga bakisubirayo ku buryo nyine chef d'état major kigiye atubwira ati igihugu ni icyanyu ntabwo mwakita ngo mwirike birasaba ko mukora uko mushoboye kugira ngo murebe icyo mwageraho ibyo rero twarabyumvise
twarabyumvise ubwo Colonel Nsabimana nawe yaraje yazanye indi batayo iturutse Izako. Iyo batayo ubwo natwe twakoze kuri axe ebyiri. Axe ya mbere yagiyeho iyo batayo yari ivuga ko bagomba kunyura hakurya y'umuvumba. Hakurya y'umuvumba bagana kuri komine Muvumba no ku mupaka. Noneho twebwe ubu twakomezaga kuri axe abo ngabo banyuze hakurya y'umuvumba, aho bahuriye, aho basanze icyo twakwita rose, abantu bakomeye b'inkotanyi ni kuri komine Muvumba kuko bari bayifashe. Naho twebwe twahise ducakirana nabo ahantu hitwa Imimuri. Imimuri ni udusozi dushoreranye turi à droite, iburyo bya bishanga bahingagamo umuceri. Ubwo naho ngaho twacakiranye, turarwana ku buryo bushimishije kuko zari zifite ingufu kandi zifite determination y'abasazi, byo bita timeriri mu Gifaransa. Kuko urabona umuntu uza yiruka ashaka gusumira Burende ngo ayifate. Uwo rero urumva nta kundi byari kugenda. Bararashwe cyane icyo gihe. Noneho ubwo intambara y'Imimuri yarangiye ku itariki 10 mu masaa 6 z'ijoro. Nibwo twari turafata neza aho hantu. Cyakora icyo nakubwira ni uko bari bafite determination rwose bigaragara. Umuntu aza yiruka n'amaboko akaza gufata Burende iri kumurasa. Ubwo rero bukeye bwaho turakomeza, tugera Nyagatare, turayifata ku itariki ya 12. Ariko hagati aho nyine ibyo nakubwiye kuri axe iriya y'umuhanda makadamize unyura muri parike, bo ntabwo byavasaga. Inkotanyi zabarushaga ingufu. Zabarushaga, zari nyinshi kandi rero urumva niho bari bashize icyo bita effort principal. Kubera ko bari bafashe na komine ari yawo Muvumba. Kuri komine Muvumba ho nta kibazo kuko abo basirikare nubwo bari abarikiri barazikubise bihagije. Nabo hejuru raporo ya Burende ebyiri bayifashe mu masaha atarenze abiri. Urumva rero abo ngabo bakumiza hakurya y'umuvumba barakomeje bagana Irwempasha. Ni hariya hakurya ya Nyabwishongwezi. Hakurya ni hafi y'umupaka. Noneho ubwo twebwe aho twari tugeze i Nyagatare, kubera ko hano turi droite ku muhanda makadamize bitavasaga, ubwo twabayobirije guhagarara. Turahagarara kugeza ubanza ku itariki ya 20. Ariko ubwo nyine twakomeza dukora patrouille, tukajya kureba uko zinyura ku muhanda. Umuhanda zari zarafashe n'imodoka yacu imwe bayigendagamo. Bayigendagamo ni babandi babunyenyezi na Bahingana. Noneho bigeze muri matariki 20 dufata icyemezo cyo guhamagaza abayobozi b'ingabo kugira ngo baze tujye inama turebe ukuntu twaruhura abantu bari kurwana nazo mu bice bya Kabarore na Gabiro. Uko twebwe ubu twari avance ahantu hitwa, urabona iyo uri Nyagatare
kuri ka gasozi hejuru yaho hari ranchi ranchi ya Nyarugenge kuri ibi bibera ku muhanda byose ubwo rero twarazibonaga noneho n'amajoro yatwemerera bohereza umuntu tujya inama tuvuga ko tugomba gukupa iyo axe tugomba kuzikupira iyo axe igumizana abantu ibajyana ingabiro ubu turabikora noneho itamajoro idushakira ramforo ya kompanyi yavuye ibyumba noneho iyo kompanyi yavuye ibyumba irara igenda ijya ku gasozi ahantu abashinwa aho bari barashyize kampoma bakora umuhanda ubwo aho ngaho niho yagiye iraharara noneho natwe turara duprogresa hari urabona ni muri zone ya parike haba hari ibyatsi birebire biba bitoroshye kuri za blende kwavansa zihuta ariko rero twaravanshije noneho mu gitondo cya kare ubwo twese twari turi en place aho tugomba kuba turi noneho bihuza n'uko inkotanyi nazo zari zije gutera Nyagatare ubwo dukubirana nazo zigeze hahandi muri hari ikintu cy'ikibaya kirimo urubingo agoshe hari urutare rw'amabuye bahitaga ravade oriyo abantu bagendaga Nyagatare bakundaga kuhahurira n'intare izo nkotanyi rero ubwo zo zari ziri mu kabande bazanye ibibunda tutagiraga twebwe ibintu byita orbe de Staline bafite na katyusha na za bitube ni ikibunda gifite iminwa ibiri ariko kirasa ibisasu binini ubwo byakururwaga n'imodoka urumva imodoka z'abaganda zifite plaque immatriculation y'abaganda urumva ibyo byose ni ibimenyetso ko bigaragara ko tutari turi guterwa n'abanyarwanda twari turi guterwa n'ubuganda ubwo rero kubera ko twebwe twari twanyuze ahantu heza turi hejuru yazo tuzirasa ziri hasi turi kuzirasa tuzireba ari ntacyo bikora gukora nyine ubwo twazase za mbunda mujya mwumva bavuga nyine izo ngizo zakayikibisha n'ikigero ariko hagati aho ya kompanyi yaraye ku muhanda hahandi aho abashinwa bari bashyize kampoma iba atake pari abo babunyenyezi n'iki cyose barakubitwa by'intangamarara barakubitwa bihagije kuko ubwo kompanyi yari ivuye ibyumba yari igizwe n'abasirikari bose babanshye ari nta murikiro urimo bararwana kabisa barananirwa ariko bagiye kunanirwa nanjye mpageze nubwo nari ndi kugenda mu bihuru turazikubita bihagije noneho hasigara nkeya ziriruka uko wabonaga abasirikari abo b'abaganda nyine bashyiraga abasore imbere bakagenda babakubita inkoni nk'ushoreye inka birya byasonga mbere mujya mwumva twe twarabibonaga icyo gihe urumva burya ngewe yo nabaga ndi kurasa bakisha blende mba ndi kurasa amasasu 300 nibura mu munota rero kuvuga ngo uri kwishora kuri ku rugamba rumeze gutyo uri gukubita abantu ngo nibasonge mbere amasasa ndeza cyo urumva abantu bahaguye ni benshi cyane ubwo rero naho ngaho afeti intambara y'umutare yarangiriye kuko ubwo babandi bari bageze Gabiro bacika intege kuko nta raporo bashobora kubona baratorongera bajya mu ishyamba yego ndakumva baratorongera bamwe banambuka Akagera bajya gusaba ubuhungiro hamwe nuko byagenze noneho ubwo guhera uwo munsi progression yarihuse
progression yarihuse kuko ku itariki ya 22 abantu bakoze jonction Intoma noneho bavansiriza hamwe twebwe tuguma à gauche de la route macadamisée abo ngabo bari kugenda ku muhanda nabo barakomeza nibwo twagenze nyine tukagenda ku itariki ya 30 tuba tugeze ku mupaka inyenzi zari zasigaye ziruka kuri wa musozi wo hakurya inzuko ni bawitamira amahirwe ngo twarazibonaga ariko nta twashobora kuzirasa ko twe ntitwarasaga mu Buganda byari bibujijwe nuko nguko urugamba rwo muri October rwagenze ubwo urumva nahereye le premier kugera le 30 niho ngeze kireka hari ikindi kibazo mbaza kugira ngo ntange precision ariko encore une fois yewe mfite ubushake bwo gusobanura ibintu byose naba nzi bidashaka kuvuga ko nigira bamenya nka kagabo numvise k'agafaransa kandi kavuze ngo kari kazi bya operation turquoise kari kapiteni icyo gihe akuntu uri kapiteni ubuzi ibiteganwa n'abayobozi b'urugamba ku buryo wabisobanura byose ariko ngewe ndavuze ibyo nzi kandi n'ikindi cyose nzi bashobora kumbaza nshobora kubisobanura dans l'intérêt y'urubyiruko ruri kubyiruka ubu kugira ngo bamenye ko abasirikari b'u Rwanda bari bariho abasirikari b'u Rwanda bari abasirikari b'umwuga ntabwo bari abantu bavuga ngo barabicanye n'iki ntabwo twarabicanye twari abasirikari twumva neza inshingano zacu zo kurengera ubusugire bw'igihugu kurinda abaturage barwanya urugamba noneho bigera igihe batubohera amaboko mu mugongo icyo gihe nabwo ntabwo twabaye ibigwari muzi ko abari bari i Kigali barabizi ibyo twakoze tubuza amasasu tukabasohora mu mujyi kugira ngo ingotanyi zitabarimba urumva rero uzi ko kugera ubu ngubu bivugisha amangambure ubutegetsi bw'i Kigali ngo ibyo yavuze ku itariki z'ukwa kane mu 2000 ngo babazwa nuko atabamaze ntabwo yashobora kubamara kuko twari duhari tubakingiye ikibaba malgré que bari basuboshye amaboko mu bwoko tudashobora kurwana ngibyo byagenze urakoze Sagahutu umuntu nyine yumvise ndakumva urakoze cyane umuntu yumvise ukuntu mwarwaniye igihugu wa mugani intambara yaraturutse ahantu abantu bakekaga gake rwose batatekerezaga ariko mukaba mwarashoboye kugarura igihugu cyose mukongera mukagifata mu kwezi kumwe kugeza ku itariki ya 30 niho nyine umuntu nk'ababyumva natwe tutari ku rugamba mvuga utese noneho nyuma byaje kugenda gute kugira ngo izo ngabo noneho abantu baramaze no kumenya ko hari intambara bazi yuko n'izo nkotanyi zishobora kuba zaracengeye hirya no hino byaje kugenda bite kugira ngo ingabo z'u Rwanda zitsindwe burya urabizi nawe wari uri mu Rwanda icyo gihe haje kuba na mukuru rwose haje kuzamo ikintu cy'uruvangikirane rwa circonstance bituma d'une part abasirikari bacika intege d'autre part haza n'ibyo ngibyo nyine byambariro byaje kuza nyuma nibyo icyo nkubwira cyo mu mirwano imwe n'imwe twarwanaga ubwo naringeze icyo gihe cya le 30 Octobre ariko na nyuma yaho twararwanye kuko ubwo ngewe nahise nsubira i Kigali Rutuwa nagiye kurwana i Gatuna inkotanyi zihafunguye ibindi irembo by'urugamba Rutuwa z'ukwa 11 urumva aho twarwanaga hose tuzirukanye zasigaga zitwandikiye urumva zasigaga message zanditse ngo ntabwo ari imbaraga zanyu zidutsinze
bitsinzwe n'ubumwe bwa MRN. Urumva ikintu nk'icyo rero nicyo abanyapolitiki batashoboye kuexploita ngo bumve ko icyari gikenewe mu bumwe bw'abanyarwanda kugira ngo barwanye umwanzi nk'umugabo umwe. Kumva noneho rero aho municipalities biziye hazamo ibyo kushora abasirikari bishanga, hazamo iki cyose. Urumva hajemo ibintu byo guca abantu intege, noneho abantu bacika intege ntibarwana uko byari bikwiye. Rero icyabaye agahogomunwa nyine ni igihe intambara yari imeze nabi bakadushyiraho ambargo. Icyo gihe ntacyo twashoboraga gukora. ubwo noneho urumva turi mu kwa 11/90 mwararwanye kugeza muri 94 kugeza ubwo nyine igihugu mukivuyemo mu kwa 7 cyangwa kwa 8 sinzi igihe we waviriyemo. ngewe nabo twari kumwe twavuye i Kigali lokate ku itariki 4 z'ukwa 7. Ariko tuhava atari ukubera ko tubuze imbaraga zo kurwana, ahubwo nuko twabuze amasasu. Noneho abayoboraga urugamba twigiriye inama ko tutareka ngo abaturage babarimbure, kandi kubarengera twakoresha ubushobozi twari dusigaranye kugira ngo tubatore mu mujyi. Uzi ko umujyi wari wagoswe icyo gihe. Noneho dushaka irembo turakubita, noneho turafungura turagenda. Ubwo ngewe ya eskadron yanjye yagendaga imbere, noneho yari isigaye iri kugenda inyuma y'abaturage kugira ngo ikumire izo nkotanyi zabaga zikurikiye zishaka kumara abantu. Twaragiye nyine nabi urumva bagenda badafite imbaraga kugira ngo nzobona. Ari nkaho twageze, ni urugero nguha, ntabwo nabikubwira byose. Ni urugero nguha, tugeze hariya hari amakorosi mu Ruhengeri, navuye kuri Bashye. Ngewe nari ndi hajya hejuru nyine amakorosi arangiye. Niba kuri Bashye hasi hari haje abasirikari b'inkotanyi batageze kuri 200. Ariko aho ngaho hari abasirikari benshi cyane. Abasirikari bacu bari bahari, bari bavuye muri secteur opérationnel yitwa Rulindo. Bari bageze nka mu mabata abiri. Mabata abiri ngo ni abantu approximately 600. Urumva? Nukuvuga ubwo abo bantu twese twari dushorewe ni kompanyi imwe y'inkotanyi. Ubwo évidemment hakurya muri za Kabuye hari kubera imirwano ikomeye. Ariko abari bari kugenda ku muhanda nuko banganaga. Noneho nsaba uruhushya rwo kurwana n'abo bantu, ariko burya Brende ntabwo ibona bazeni abasirikari bagenda agoshe na droite. Abasirikari baranga ngo icyo abayobozi bacu bagomba gukora ngo ni ukubashakira ubuhungiro dans un pays, ngo kuko nta masasu bagifite. Ibyo bavugaga ni ukuri, nta masasu twari tugifite. Bigwe amasasu y'imbunda d'appui. Imbunda d'appui ubwo twari kugenda tuzirukankana gusa zituremerera ku busa, udashobora no kuyirashisha kuko nta masasu. Ariko bari basigaranye amasasu nibura abo wese afite nka chargeur y'amasasu 20 ashobora kurasa. Bagambabwira nti muri iki duhagarariye kubisi ziriya mbwa, nikimara kuzikubita tubone kugenda kadabaranga. Rero urumva aho morali yari yego. Morali yari isigaye ntayo. Hanyuma nyine ariko icyatwishe cyane nyine nibyo ngubwiye byambariko. Mbarigo iyo hataba mbarigo, ubwo natwe twari twebere cadre. Twari kuzageraho natwe tuzajya dufata ibibando tukabwira abantu, tukagira inyuma y'abantu tukabwira songa mbere, tubabwira ngo barase. Kuko ubu ngubu urabona
urabona n'urugero nabwo nguha nka bariya basore bavugije imburuza bashaka impinduka ntabwo bafite les armes d'appui bafite imbunda ntoya zoroheje ariko icyangombwa ni ukuba ufite umurava ufite ubushake nabo bafite ibibunda bya rutura bafite na za burende bafite n'indege bashobora gusanga bari kubyirukanswa umuntu ari kubyirukansa afite karashinikov ubwo rero icyabaye ni uko abantu babaye demoralize d'abord pari ya decapitation yabaye la decapitation urashaka kuvuga iriya ryitwa yego iriya ndege yaguye mu mukuru w'igihugu bamaze guhanura umukuru w'igihugu na chef d'état major n'abandi bose abantu nta morali bari bafite hanyuma hakubitiyeho n'ibyo byambarigo umuntu akabona ari kurwana n'abantu bafite ibibunda bya rutura wowe uba uri kurwana ufite amasasu ari mu mbunda personnel gusa ntabwo biba byoroshye burya abanyarwanda twari abateshi twabaye nayifu dukeka ko dushobora kujya ahandi hantu noneho tukabona ubushobozi bwo gukora contre-attaque niyo nayivote yaturishe ikwira no mu basirikari noneho ubwo la valeur combative iratakara kugeza igihe nyine twambutse umupaka ubuze nako wambutse njyewe nambutse le 17 nimugoroba igoma ubwo nkawe wari mu bakadire nyine utekereza n'ibyo wagerageje gukora ubonye uteye igihugu cyawe umugongo ni iki cyakugiye mu mutwe wawe uteye igihugu cyawe umugongo wowe wize n'iby'ubusirikare ni iki wumvise ubaye ute njyewe ubwanjye ngeze ku mupaka aho ngaho igoma ndabona hari abasirikari benshi bavuye Kinshasa bari baje kureba nyine uko twambuka iwabo muri abo ngabo hari harimo kapitene nanjye kigenda narabaye kapitene hari kapitene twiganye w'umuzayirwa n'ubu ndacyamwibuka ariko sinshobora kumenya icyo yabaye ariko yari ari aho ku mupaka noneho ubwo nahise njya kumureba abwira abashefu be bose noneho batwinjiza avec un certain respect ubundi bari gutera abantu za lacrymogène n'ibiki byose kubwira ko njye ku bwanjye ubwo ubundi sinkunda kurira ariko rero nararize urumva umuntu mukuru ari kurira biba bikomeye nararize kubera ko nyine numvaga habaye inombre kuri icyo umuntu yakwita avenir kuko ubwo nyine urumva ibintu byari bipfuye rwose uzi mu minsi yakurikiye ku bantu bari muri iriya zone ya za Gakindo abambukiye igoma uzi abanyarwanda bapfuye ishyano ryose benshi cyane ubwo no mu basirikari banjye natangiye kubona abari bakomeye nari nzi ko bakomeye ari ntarumikwa nkabona arapfuye ari nta miti ihari ari nta kiguriya nta muntu kwitayeho n'umuseke nanjye ubwanjye nari narwaye ubwo nagiye ndi kugenda nyine hari ibyo ndashobora kuvuga urabona iyo umuntu yarwaye korera macinyamyambi ni macinya nagiye kwivuza i Bukavu nzengurutse hahandi kwa kuzenguruka ikigo cyose nkazagera i Bukavu nagize i Bukavu baramvura urumva ntabwo byari ibintu byoroshye
warubaje nyine ukuntu nabifashe nyine numvise ni kumva isi kuguye hejuru niko byatugendekeye nta kuntu bitakubabaza cyane cyane nyine ntacyo nguko nakubwira gatwara abasirikari professionnels mu nshingano zacu ari kurengera ubusugire bw'abantu byabo noneho ukirotuva ukisanga ari nta bushobozi gifite bwo gukora iyo nshingano kandi atari ubushake bwawe ari ubushake bw'abandi bantu urumva ibyo ni ibintu by'inkingi z'umutima ubwo rero ariko nyine nari mvuze mu kanya ndi gutanga urugero rwa bariya basore bakomye akamo keka ko abagikunda igihugu kandi bumva igihugu ari ngombwa bakwiye gufatanya nabo kugira ngo hari ibyo dushobora gukora nubwo dushaje ariko tukagarura igihugu kuko iyo umuntu akiri muzima aba ashobora kugaruza igihugu cye ntabwo mbese kuki tutapfuye kuko abandi bapfuye ntidupfe urumva reka ko hari ikintu dushobora gukora kugira ngo u Rwanda ntirugume kuba rukuriye bafite bavuga bo ko u Rwanda rutakiriho ngo ni ikindi kintu kuva muri 1994 ariko turacyafite ubushobozi bwo kugarura u Rwanda abanyarwanda bakabana mu mahoro bakabaho nk'uko babagaho mbere ari nta muntu wishisha undi nta muntu uguhagarara hejuru ngo akugire ingabire muri abasore urashaka kuvuga abo ngabo bo muri SRN ndavuga abo ngabo ariko mba nzi ko atari SRN yonyine hari n'abandi bafite ubushobozi ngewe je suis conscient rero mfite icyizere ko icyaburaga ni uko abantu jene batari abasaza nkatwe bafata responsabilité bakumva icyo bashobora gukora nkeka ko urufunguzo aho ruri abasore bagahaguruka noneho natwe abasaza tukabajya inyuma tukabagira inama kandi rero abagifite imbaraga nabo bakajyamo ubundi tugakora ibigomba gukorwa kugira ngo abanyarwanda bagire amahoro nibyo rwose hanyuma se kapitene Sagahutu dusubiye inyuma gatoya imirwano yabereye mu mujyi wa Kigali igomba kuba itaraboroheye kuko hari harimo byinshi harimo abasivili bivanzemo harimo byinshi n'abayobozi mwagombaga kurinda harimo biriya byita jenoside hari Kigali mwahitwaye muti urumva hari Kigali uko bivuze byari bikomeye kubera ko hari harimo abantu bitwara kibandi atari umuco w'abanyarwanda ahubwo ari tactique y'inkotanyi yego inkotanyi icyambere zakoze ni gucengera imitwe y'urubyiruko rw'amashyaka ni ukuvuga ko barya bose bari ku mihanda twabibeshagaho tukagira ngo nuko la communauté internationale anturugine ikomeze ibyibeshya ngo ni interahamwe zari ziri kwica abantu abicaga abantu ni inkotanyi cyane ariko rero no muri urwo rubyiruko rw'amashyaka hari harimo abantu nyine nabo b'amabandi birumvikana ntabyera ngo de nabo nyine bari gukora ibyo inkotanyi ziri kubashishikariza ubwo rero twebwe icyari kitugoye ni uko abakuru bacu bari basabye ko haba trêve abantu inkotanyi ntizikomeze imirwano kugira ngo badegaje abasirikari bahagije bo guhosha iyo mitwe yari iri kwitwara kibanda ariko inkotanyi ntizabyumvise zitabyumvise rero zo zakomezaga kuavansa twebwe twari dufite devoir yo kuziga imbere tugahangana nazo malgré yambarigo malgré ibindi byose by'ibikwazo twari dufite urumva urwo rugamba nuko rwabaye
ariko encore une fois ndongera mbitsindagire ntabwo abasirikari b'u Rwanda bari mu mujyi cyangwa ahandi hantu barimo kwica abantu no bari gukora ibyo bagomba gukora bahanganye n'inkotanyi ahubwo iyo baza kubona iyo treve basabaga yo kugira ngo inkotanyi zihagarikiye kwavansa natwe tubona uko twishakamo abantu bo kujya kuri za bariyeri bazisenye basubiza umutekano abaturage iriya byabaye ntabwo byari kuba ariko rero bisahurira mu nduru uramuzi we n'abazungu yarabirukanye ngo utagenda aramubona kuko yashakaga ubutegetsi kandi akabushaka ari kumena amaraso wavuga iby'intambara y'iwacu ntabwo yabirangiza nyine ariko ubu nagira ngo nirinze kugira ngo dusubire mu byihanurwa ry'indege wenda twazabishakira umwanya igihe kindi cyangwa se ibyerekeye iyitwa ry'abariya abategetsi harimo na wari minisitiri w'intebe Agathe Uwiringiyimana keretse niba hari icyo washaka kuba wabivugaho. ubundi biragora kugira icyo umuntu avuga ku bintu yarezwe nubwo nabirezwe nkabitsinda ariko rero urupfu rw'abariya abategetsi rwarambabaje nk'uko nabibwiye abacamanza mu rukiko rwarambabaje kubera ko daboro igihugu cyari cyabaye dekapite nk'uko nari nabikubwiye ariko n'abandi barideri bari basigaye bari kwicwa bitwaga nk'uko wenda nturabisoma ariko rero iyo umuntu hari abantu babikozeho ubushakashatsi basanga abenshi barishwe n'inkotanyi hanyuma n'abishwe n'abasirikari b'u Rwanda fatize ababashyushyaga cyane ni abantu b'inkotanyi n'ibyitso bya urabona nk'abasirikari bo muri minwari b'ababirigi urupfu rwabo abasirikari bacu rekadre bari muri Kigali ntacyo batakoze kugira ngo babarengere ariko ntibyashobokaga kubera ko hari bimwe bivuga ko aribo barashindiye hanyuma ikindi kintu kitari kizwi abantu bakomeza kwibaza abo basirikari barashwe ni nabo bari bajyanye inkotanyi muri parike nationale y'Akagera bitari mu byari byarumvikanywe umva hari ibintu byinshi byagiye biruhurirane noneho abantu bagapfa ariko rero uko mbikubwira ngewe Georgette Nsinima ko urumva ni abarideri bacu bapfaga kandi iyo ubuze umurideri usigara uri imbere uko byagenze nyine c'est dommage c'est l'histoire ariko rero ntabwo byagica intege ahubwo ibyo ngibyo ni ibyo abantu bita ko bashaka amasomo apariti by'ipase noneho bagashobora uko bapansa mbere na kumwita voilà nagira ngo wenda tube ducumbikiye aha ariko mu kurangiza nyine icyo urangirijeho uti abantu bagomba kwiyegeranya bakongera bakagira ingufu sinzi niba ubona koko nk'aba abari hanze cyangwa wenda n'abari mu gihugu nabo badafite uburenganzira kuri kiriya gihugu urabona bazongera igihugu kikaba icya bose urabona abari hanze abavukiye hanze bakiri mu mashyamba bashobora kuzongera gusubirana igihugu bate bazagisubirana byanjye bikunde kuko bariya bakirimo cyarabananiye iyo kiza kubakundira ntabwo abantu baba bari mu miborogo bari mubu nta kuntu waba uvuga ngo urayobora igihugu ukoresha iterabwoba wica urigisha ibyo ntibishoboka ni ibintu bitahoraho ibikoko bigira aho bihagararira urumva abantu uri kuvuga bari mu gihugu batagishobora guhinga imyaka
ngo bayirye, bishyura imisoro ya hato na hato kugira ngo agatsiko k'abantu bake bakire. Urumva ni ibintu rwose ubona ntabwo n'ibi bifite. Icyabikuraho rero nta kindi ni uko abantu bose ari abo bari mu gihugu imbere, ari abari hanze, bose bazashyira hamwe icyo ng'umugabo umwe nk'uwitamuye tugakubita, noneho biriya byose bikava mu nzira, igihugu kikongera kigatekana. naho ubu ngubu uko kimeze ubu ntabwo ari igihugu, ni ikindi kintu koko nk'uko babyivugira. ndabashimiye, murakoze rero. keretse niba hari irindi jambo mwakongera ku byo mumaze kuvuga. icyo nakongeraho ntabwo ari cyo nongeraho, ahubwo nicyo nsindagira, ni uko abanyarwanda aho turi hose tugomba kuba umugabo umwe, noneho buri wese uko abishoboye agafatanya n'abandi kugira ngo iriya mpinduka dushaka ishoboke. Abantu bagomba kuba maso, kuko hari uwo njya numva avuga ngo uriya mutegetsi w'u Rwanda uriho ubu ngubu ni ikigoryi, ariko nubwo ari ikigoryi afite igihugu kandi afite abasitrategi bamwigira ibintu kandi akabishyira mu bikorwa. Abantu bagomba kwitonda, bakaba maso, bagashishoza, kuko aha imbere hazabaho ibintu by'uko abantu basubiranamo, noneho imfungwa zikorwa nk'uko mbona byatangiye, ariko finalite yabyo ari uko bashaka ko haboneka ba rwarakabije benshi bazisanga, noneho abasigaye bakabika intagondwa kugira ngo bagice intege abafite umugambi wo kubohoza u Rwanda. Ni ngombwa rero ko abantu bashishoza, bakabirebana ubushishozi buhagije, urugamba rukabaho, igihugu kikabohorwa, kikongera kigatekana, abanyarwanda bakiyumva iwabo, kandi umuntu uba mu gihugu nk'uwagiye gusura abantu, akaba mu gihugu cye aho yiyumva ko ari iwe, ahagaze nk'abandi banyarwanda, abana neza n'abandi banyarwanda. Ni icyo ngicyo navuga. Ibyo navuga ni byinshi, ubwo nimwumva ibyo navuze hari agaciro bifite, ubwo tuzongera tuganire, ariko ni ngombwa ko ngushimira ko mpaye akanya ko kugira ngo nsobanure ibyo nzi, niba bishobora kugira abandi bantu batabimenya akamaro bikabagirire, nuko twese tuzashobore kugira avenir dutekereza ko izaba meilleure ko ibyo twanyuzemo biteye agahinda. Murakoze. Urakoze cyane. ariko hari umuntu unyohereje ikibazo ngo mbe nabaza, sinzi niba wagisubiza. aravuga ati ko iyo twumva bavuga mu ntwari z'inkotanyi bagashyiramo Rwigema, ndetse twebwe mu ngabo zacu nubwo umuntu yavuga ko zatsinzwe urugamba, nta ntwari zagaragayemo ku buryo twajya tuzibuka. Ibyo by'intwari dufite ni nyinshi, ariko ntabwo dufite aho tuzivugira. Urumva, nta kuntu buryo watsinzwe urugamba ntabwo ubona igihe cyo guha agaciro intwari, ariko rero igihe kizagera, nge confiance ko abanyarwanda bazicara hamwe, noneho bakareba abitangiye igihugu, akaba aribo babaha agaciro, atari biriya by'ikinamico, biriya byo byaba Rwigema n'iki cyose. Ngira ngo mvuge ngewe ntabwo ngiramo amarangamutima, nuko ntabwo muri situation twarimo yuko tudatsinze urugamba, tubona akanya, ibyo abarundi bavuga ngo akaryo, kugira ngo dushime abantu bacu bakoze neza. Ari nayo mpamvu mvuga ko, kandi ndabitsindagira nkomeje, ko igihe kizagera abanyarwanda bazicara hamwe bakibuka intwari zabo, bashyira mu gaciro ibyo abantu bakoreye igihugu. Ndumva nakubwiye nk'igihe urugamba rwo kuri axe Rwamagana Kagitumba
ku muhanda makadamize rwari rwananiranye, hakaza kuza Rokoroneri Rwendeye, wenda muzi kubera ko niwe wantegekaga muri bataillon de reconnaissance, akareorganiza abantu ntibongere kwiruka, abantu bagashyira hamwe bakarwanya izo ngotanyi kugeza igihe abantu bagize intoma bagafatanya bakagera ikagirwa. Uwo muntu wavuga ko Rwigema murusha ubutwari, wavuga ko abo bakayitare baririmba twakubise Nyagatare bakajya basiga inyuma abasirikari barenga 150, abo ngabo babarusha ubutwari. Donc ibyo nkubwira ni ibintu bikomeye bisaba ko abanyarwanda igihe kizagera bakibuka intwari zabo, ntihabe intwari zaturutse mu ruhande rumwe, kuko abo nabo bafite aho barwanaga kandi badashatse kubeshya, bazi ko batandukanye n'ibirwanya. Ubwo rero ubwo nari ntazi urugero rumwe, ariko ingero ni nyinshi. Ibyerekeye abo ngabo babaye ibigwari mu ntambara zimwe na zimwe, hari amategeko ya gisirikari yari ariho icyo gihe, murayazi. Bagiye mwumva abantu bahanwe, ariko hari igihe cyageze ahubwo bahabwa, kubera impamvu za politiki n'izindi consideration nge ntazi, bahabwa icyubahiro ndetse barashimagizwa. Ni ibindi bibazo, ariko ntacyo bitwaye. Icyo nsaba abanyarwanda ni uko igihe kizagera, igihe bazaba kuko bafite umwanya wo kwicara bagatekereza ku bibazo byabo, bazaha agaciro abantu bakoreye igihugu cyabo. Ariko muri abo babaye intwari, namwe bavugamo na batayo yanyu ko no kuba i Kigali itarabaye mbi cyane nk'uko byagenze, ko abo ngabo mwita abantu bagiye bitwara kibandi, ko namwe mu ngufu mwashyizemo rwose ku buryo ngo mwagendaga mubahashya ibyo bintu bavugaho Kapiteni Sagahuta. Ibyo ngibyo byari ngombwa, ariko ngewe ntabwo nsaba ngo ntabiherwe umudari, kuko nyine iyo nza kubikora ngirukana ziriya nkotanyi ntizifata igihugu, aho nari kugira revendication. Ariko rero twakoze icyo ngubwira rwose madamu, nakuzi neza, ni ukugira ngo umenye ko twakoze ibyo twashoboraga gukora byose tutivuye inyuma. Abo bakotanyi baraje basanga za banki mu mujyi zigifunze, basanga amaduka y'abacuruzi agifunze. Ibyo byose ni ukubera ubushake twagize tugira ngo imitungo y'abantu abantu baturiraho, nguko hari ni situation bizarre kugira ngo bakore ibintu bidashobotse. Ntabwo tutagize, ariko nyine kubera circonstance uko zari zimeze ntabwo twatsinze. Ariko rero ibyo ngibyo niba hari abantu babizi, ubwo igihe kizagera babiha agaciro. Niko bitekereza, nicyo gituma mvuga nti ibyo ari byo byose d'avenir izaba ari nziza kurusha so passé sombre twagize, kandi icyo ni icyizere abanyarwanda bose bagomba kugira, kandi bakabigiramo ubushake, bakatanga uruhare rwabo bashobora kugira uko rwaba ari rwo rwose, kugira ngo ibintu bihinduke, u Rwanda rwongere ubu Rwanda. Murakoze, ndabashimiye. Mukomere cyane, Imana ibafashe. Yego yego. Thank you.